abakunzi ba Levo, abakunzi ba Debora, mwiriwe neza, turacyabakunda cyane. Ciao. Ese ibanga tugarukanye ni irihe? Ni iringiri ku bakunzi ba Kivu social media. Wakomeza ukadukurikira kuri Kivu social media, ukanda subscribe yawe. Uhasanga ibiganiro byacu byinshi cyane bitandukanye. Ibyigisha uko warinda ubusugi bwawe, ibyigisha uko watwara urugo rwawe neza. Ariko ubu tugarutse kuki? Ese ni uwuhe mumaro wo kuryamana n'umugabo? Ese bidufasha iki mu mubiri wacu? Dukurikire rero muri aka kanya uri kumwe na Debora na Devo muri studio ya Chief. Ndabasuhuza nk'umukobwa bita Revo. Ese ni impamvu yihe baba baranyise Revo? Impamvu banyise Revo ni ukuba yuko ngomba kubigisha muri ibyo byose Bobo abigishije. Sibyo kandi anabasobanuriye. Ese ni ubuhe buryo ki mwakumva yuko njye ubwanjye naza mbasobanurira kurenza uko Vovo Bobo yabigishije? Bobo yabigishije yuko ubusugi bwiwe bwatawe n'umugabo umwe. Nanjye mbabwira yuko bakobwa n'abahungu mugomba gukurikira ubusugi bwanyu neza kandi mukaba mwapfundurira abagabo banyu, namwe bahungu mukaba mwapfundurira ubumanzi bwanyu abakobwa. Nta byinshi biciyemo ndetse nta n'icyarenganye muri byose. Aho hantu niho turi tugomba kubakurikirana, mugomba kudukurikirana neza kandi muduteze amatwi mukurikire Party 2. Alright. Aha, ni Debora ugarutse ndacyababwira. Ese sexe imara iki mu mubiri? Sexe iri mu bice nabyo nk'aho twabara nka siporo. Urugero, reka ndubahe kuri njye. Debora, mvuye hano mu kazi ndananiwe. Ndumva nkeneye siporo. Ese iyo siporo ndayikura hehe? Ni ku mufasha wanjye. Ndamugeraho, dore hari n'icyorezo cya COVID. Benshi tuva mu kazi dutinze, ntitubone ya masaha yo kuba twajya ahakorerwa amasiporo. Ariko gym ya mbere ifite mu nzi wawe. Icyo mbarusha, gym mbarusha ni umugabo wanjye. Kuko iyo ngeze mu rugo naniwe, antegura neza, akanyakira neza, umva nanjye nguwe neza. Wa munaniro nari mfite simenye kugenda ushira. Mukobwa rero cyangwa mugabo nkurikiye muri aya masaha muri aka kanya, ni inshuti y'umutima w'urugo rwawe. Kuko umugore ni umutima w'urugo, nawe mugabo uri inkingi y'urugo, uri ya nkingi igize ya fondasiyo ya yanzu utahamo. Ese mugabo nusohoka muri rwa rugo, ese mugabo nushihura umugore wawe ukamubwira nabi, yanzu muri kubaka ntizasenyuka? Nicyo nshaka kukubwira mukobwa ukora sex. Nta hantu wahurira n'imitsi cyangwa se ubumuga bw'amagufa cyangwa ubumuga bw'umuvuduko w'amaraso, oya. Cyangwa se izo za kanseri twumva, izo ndwara z'inzaduka, oya. Umugabo we naba yakwitayeho Revo, hari ikibazo uzahura nacyo? Have. Ese Revo nkubaza akantu kamwe. Karame. Hagize umuntu ukubwira ngo ucike kuri wa mugabo wawe, byakunda? Ayiwe, wibuka muri cya gihe nakubwiye ko nari ndwaye umugongo? Harya wambwiye ngo iki? Mbabarukiye ko nta bitaro bizakuvura umugongo. Umuti ufite mu mugabo wawe ni umusego wawe. Aha, mukobwa, niba wirekuriye umugabo wawe urwaye umugongo nk'uwo Revo yari arwaye, akagutegura neza, akakumaramo y'amazi aguca umugongo, ni gute utazaruhuka umugongo ugakira? Mugabo, menya kunyaza umugore wawe neza, kuko bimufasha kuruhuka no gufasha imitsi ye n'amaraso gukora neza. Sibyo,
Bobo, reka musayidire muri ako kantu kugira ngo abakunzi bacu bitabire kugira gute batwohereza comment n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye kugira ngo tugende tunabasobanurira. Ikintu ngomba kukunganiraho rekizi, tubanze dushishikarize baba bari bameze nkanjye muri cya gihe. Ese icyo gihe urakibuka? Banza ukibambwirire. Bakunzi bacu rero, turacyari kumwe namwe, turabakunda cyane aho muri hose, mu ntara zitandukanye, mu bihugu bigiye bitandukanye, turabizi ko mudukurikira cyane cyane abantu bari muri East Africa n'abari hanze yayo. Muradukurikira, turabizi muri inshuti zacu, tubona comment zanyu nyinshi n'ibibazo byanyu byinshi. Nicyo tubereye aha rero. Mugenzi wanjye yababwiye ko afite ikibazo cy'umugongo. Mukobwa, musore udukurikiye, uwo mugongo, icyo cyorezo cy'umugongo cyamagane. Ufata inkingi ya mwamba ku mukunzi wawe cyangwa se ku mukobwa washatse wazanye mu rugo, wimwicisha umugongo, wimwicisha umunaniro wo kugendana yamavangingo mu mubiri we, kuko yamaze kumubamo menshi, ntabwo ataka imitsi za rubagimpande, kandi uri umuti. Uwe mugabo ingoma urahari, egera umugore wawe umukande, umukorere masaje kuri wa mugongo murya, umutegure neza. Numutegura neza yamavangingo amuca umugongo, agatuma agenda yunamye, agenda afashe inda, ugenda ubona abangamiwe, numunyaza neza, ukamukorera karise nziza nawe akayigukorera, mwese muzaruhuka revo.